papa yari afite abagore umunani, rero mama yari umugore wa gatatu. Ni umubyeyi uri mu kigero cy'imyaka 46 atuye mu kagari ka Bisumo mu murenge wa Cyato ahazwi nko kuri Ville. Nkuko abyivugira, ise yashatse abagore umunani ariko ngo kuko yari afite ubutaka bunini nta makimbirane bigeze bagirana n'abana bavukanye ku bandi bagore. Gusa kuri ubu ngo nta mwana wahura n'undi ngo amusuhuze. Kimwe n'umusaza Nzeyimana Barita Zari washatse abagore babiri baragaragaza ingaruka z'ubuharike ku muryango. Ariko uko kera nyina hariho amasamba hagije papa yafataga nk'iyi sambu yose ikaba ari iy'umugore umwe kagenda undi akamutuza nk'iriya hafi. Ni ukuvuga ngo abo twavukanye tubanye neza, twe tukaba twarabayeho nabi turi abakene, ntabwo bigaragara yuko ari abapapa kuko uri kubona ko ntacyo batumariye. Ushobora kunyura aho ngaho ari mu modoka ukaguhitaho. Yewe ubundi kuzana umugore wa kabiri kuko ndi umukristo ntabwo nabishakaga. Yari yatinze kubyara ngo inganje kuzana ubyara. Maze kumuzana nawo ntabwo yabyaye kuko nanone ngo utuma uwa kabiri ubona uwa mbere niwe wabyaye nanone nawe turi kumwe. Nta gakecuru kanjye. Ujya ahantu bawifatiye n'agacupa n'igikopo ugiye mu gacupa. Kera bakenga ariko akiboneka. Noneho akaba yavuga kandi wagenda wakanyoye akaba yavuga ngo wakajyanye kwa mukeba. Aba babyeyi bagira inama bakiri bato kutishora mu buharike, dore ko muri iki gihe bigoye kugira ubutaka bunini uzaraga abantu ugereranyije n'igihe cyashize. Ariko nanone bagaruka ku ngamba zafashwe n'ubuyobozi mu gukumira ubuharike. Abana benshi utafite naho uzabashyira, umva niwa mushoko natabirote umwe ntabwo wavuga ngo uzazana abagore babiri cyangwa batatu batunge, n'ababazana ntabwo babatunge. Amuzana muhara yakamuta nk'aho akigira muri za kamembe. Namugira inama yo gutangira fondasiyo kubaka urwo rugo ntihirwe ajya guharikanwa. Nta bagore babiri ngihamya ko nubatunze niba abandi bakera. Uramutse uzanye umukobwa hano bwihishwa cyangwa ukamuzana iwacu, banza utamumarana kabiri kubera abayobozi bariho. Ntabwo wamurarana kabiri rwose. Umwe mu rubyiruko rwaganiriye yemeza ko kuba ba kera barazanaga abagore benshi ari uko bari bafite ubutaka bunini bitandukanye no kuri ubu. Nk'uko batangiye kare bati twagiraga imitirire y'amashaza mu ishyamba, yabyaraga nabo bana akabona icyo abatungije. Ariko uwo munsi ayo mashyamba ntakiriho ngo bayahinge, ntabwo byemewe, si na byiza. Uyu munsi rero ntabwo waba ufite metero kare 20 utuyemo. Mujye kuzana ngo umugore wamuhikize. Nubwo abatuye kuri Ville bagaragaza ibibi by'ubuharike bemeza ko butashize burundu, bagasaba inzego za leta gukomeza ubukangurambaga n'ibihano kubaharika.